Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe Yesu ava mu gihugu cya Tiri, yambukiranya igihugu cya Sidoni, agaruka ku nyanja ya Galileya yerekeje kuri Dekapoli. Nuko bamuzanira igifamatwi kidedemanga, baramwinginga ngo amuramburireho ibiganza. Amuvana muri rubanda, amujyana ahitaruye, ashyira intoki ze mu matwi ye. Nuko acira amacandwe ayamukoza ku rurimi, hanyuma yubura amaso ayerekeje ku ijuru, asuhuza umutima ati: Efata, bivuga ngo zibuka. Ako kanya amatwi arazibuka n'ururimi rwe ruragobodoka, maze atangira kuvuga neza. Maze Yesu abihanangiriza kutagira uwo babibwira, nyamara uko abihanangiriza akaba ariko barushaho kubyamamaza. Bagatangara cyane bavuga bati: byose yabikoze neza, atuma ibipfamatwi ibyumva n'ibiragi bivuga. Iyi ni Ivanjili ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Turashimira abakomeje kuduha ibiganiro muri iki cyumweru cyahariwe umuryango. Uyu munsi twigishijwe ku bijyanye no kwakira ugushaka kw'Imana, dufatira urugero ku mubyeyi Bikira Mariya wavuze yegoye, ndaje Nyagasani, nyereye gukora ubushaka kwawe. Turashimira Angela watwigishije neza, kandi n'abandi bari bafatanije. Ibi mbivuze kubera ko yego y'umubyeyi Bikira Mariya yabaye igisubizo cyandanze ya Adamu na Eva tumaze kumva. Bigometse ku gushaka kw'Imana, banga amabwiriza yayo, maze bibagiraho ingaruka zikomeye natwe twese. Izo ngaruka twazikijijwe na yego y'umubyeyi Bikira Mariya. Tugarutse rero kuri iri somo ryo mu gitabo cy'intangiriro. Twumvise ukuntu Imana yari yarahaye umuntu byose, ariko ikamubwira iti: hariya ku giti kiri hagati mu busitani ntuzagereho, kubera ko umunsi wagezeho uzapfa byanga bikunze. Twumvise rero ukuntu Shitani yagiye yitoratoza, ukuntu yagiye yitoratoza ibaza Eva iti: koko Imana yababujije rwose ngo ntihazagire na kimwe mukoraho? Ariko aho yashakaga yari ihazi, undi arayihakanira, nyamara buriya yarababeshye. Iyo Mana yarababeshye, iyo mwita Imana yarababeshye, yarabajijishije. Kuko umunsi mwakozeho mwariyeho muzamera nkayo, namwe mukomere mubi bihanganye mubi Imana. Itangira kumubwira amagambo asize umunyu, amagambo aryohereye, imukurura muri wa mutego, imukurura muri rwa rugogwe cyangwa umushibuka. Sibwo ko kumushibukanye, sibwo urugogwe rumugwiriye, natwe twese hamwe nawe. Yumvise ayo magambo yamukururaga, amukurura mu cyaha, amubwira ibintu biryohereye, ibintu byiza byiza. Aha ngaha tumenye uko tugomba kwitwara imbere y'imitego ya Sekibi. Sekibi dukururisha kumva ko
turimo gukora ibyiza kubidushimisha ari byo bizima kandi kubabwira ngo Imana buriya nyamara ntago yababwije ukuri byari kubabwira ngo Imana ntibakunda Imana ntibakunda buri Imana ntibifuriza icyiza ntibifuriza kuryoherwa n'ubuzima ntibifuriza kuryoherwa n'ibyiza kuko kenshi aho natwe turahagwa ukarwara nk'abandi ukarwara indwara izwi hakaza umuhanuzi hakaza abo bose nyamara buriye nakara kwanga naka ntagukunda buriye akaboneka nyirabayazana nyirabayazana w'ibibazo byawe w'ibyago byawe kandi abo ngabo dukunda kubatega amatwi nyamuneka babapfumu bateye hano hanze akaza agasanga wibaniye n'abavandimwe n'inshuti zawe n'umuryango wawe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe akakubwira ngo nta gushakira icyiza uriya mubana ni uzakurangiza torarimara gushandikishiriza nta gukunda tekereza umuntu yarakubwiye ndagukunda nta n'ikindi kimenyetso wigeze ubona ko akwanga cyangwa kwifuriza inabi ariko yakubwiye ako kantu ugahaguruka uti mbwira neza ngo ibyo abapfu birya abapfumu ugakunduka mu marira ibyawe akakuragurira akakubwira ko yerekwa akakubwira ko ahanura akakubwira ko akora ibyo akora akora biriya yamana wemeye iri hehe yamana yakuremye yagukunze kandi unasengada ugasanga wumvise ko ahubwo yagutereranye yagutaye mu kangaratete ko nayo itigeze ikuburira ugasanga naho uguye muri uwo mutego uguye muri uwo mushibuka ahangaha biriho cyane aho kumva ko twaraguza ku bandi twakumva ibyo abandi batubwira bya bindi biza bituburira bya bindi biza bituhoninga bitubwira ibyago biriho bitubwira abatwanga nta wakoragura kubwira ngo nakara gukunda musange mugisha inama acwe ahubwo bakubwira bya bindi biteye ubwoba gusa noneho ugakunda umutima wawe ugahabuka ukabirukanka inyuma ukabirukanka inyuma ng'umutego rero dukunze kugwamo ng'umutego wa Adamu na Eva baguyemo aho kumva rya jambo Imana yababwiye bana banjye ndabakunda mbahaye byose mufite ubuzima igihe cyose sekibiti nyamara arabanga turasabwa gushishoza abavandimwe turasabwa gutega amatwi ijambo ry'Imana turasaba kuryumva tukarisesengura tukamenya gushishoza ya mayeri ya sekibi ya shitani wo mu ntangiriro udukuru tujyana kure ijambo ry'Imana dusabe Yesu Kristo ngo natwe adufungura amatwi adufungura ubwenge tureke koko inyuma yabo bose bariho hirya no hino hariho benshi baza kukubwira bagufuka bishakira indonke bakagutesha aho waruhagaze bakagutesha aho mwari muri kumwe iri somo ritubere ko kwisoma abavandimwe kuko Yesu Kristo yaje kuduhumuriza yaje kudukura muri uwo mutego wa sekibi tureke kugumya kururukamo kuko idufutisha ibyiza itubwira ngo ngwino hano ngwino nkwereke dore ibyiza fataho ngibi ugasanga umuntu yohotse mu cyaha ku buryo icyaha aricyo cyitwa ahubwo ubuzima buzima ugasanga abantu nta mutima w'icyaha ukimukomanga ukumva ko niba Imana ikubuza iki kakubuza kiriya ko ahubwo arita gushakira icyiza kandi urimo urakurura kujya mu rupfu yikubwira iti nyamuneka irinde birinde biriya aho wikoraho
ukanguti oya nyamara n'urupfu wawikururiye. Bavandimwe rero, dusabirane, dusabirane ubwo bushishozi, uko gutega amatwi. Kristo yafunguye ubwenge bw'iki kiragi kitavugaga kitumvaga. Natwe tumusabe kumenya kumva rero, kumva ijwi rye. Turitandukanye n'irya Sekibi. Bizashoboka igihe cyose tuzaba twamwicaye imbere twafasha akanya tukamutega amatwi tukamwumva, ntitukwihutire kumubwira tutamuteze amatwi. Nyagasani Yezu nabane namwe.